twagize amahirwe yo kuganira na Free umwe mu bahanzi bagezweho cyane ubundi batangira twibwira umuse. Nitwa Afrique ino baranze. Afrique ino barakuzi. Mr. Nachi niki. Niki. Afrique ino barakuzi niki niki. Yeah. Yes. Ubusanzwe se amazina yanditse mu rangamu. Nitwa Kayigire Josue. Kayigire Josue. Yes, Kayigire Josue cyangwa Afrique. Ah, Afrique. Byaturutse kugira ngo witwa Afrique. Afrique rero ntago na menye nyine wenda sosia ya neza fresh. Kuko nyine kera kuri Facebook nitwaga Joshua Afrique. No, nje muri industry nyine ya music ndavuga ati nakuntu nakitwa umuhanzi witwa Afrique. Numva nyine ntago bivugitse fresh. Mpitamo kwitwa nyine Afrique. Kwitwa Afrique. Yeah. Yes, nakazina keza. Hanyuma hari indirimbo yawe yatowe nk'indirimbo y'ukwezi kwa Mutarama kuri TNTV. Right? Yeah. Ubanza turirimbiraho akantu gatoya kugira ngo abantu bahite babyumva cyane. Dore wankunze na moni na bodi na chiniki. Yeah, cyangwa nuko za staff zazinke mora ndi ready. Ready. Wankunze na moni na bodi na chiniki. Yeah, cyangwa nuko za staff zazinke mora ndi ready. Ready. Anytime you want me, call me. Yes, yeah. Bayita Agatunda. Yeah. Agatunda watekereje ute kuyandika? Agatunda ni ide yavuye muri studio. Nari ndi kumwe nyine n'abantu turi ndi na Nisbiti na nabandi bantu bari bari muri studio banjuga. Then to compose nyine melody Nisbita compose melody nanjye nyine mba ndi kwandika imirongo. Aho ku ruhande birangira nyine bivuyemo Agatunda, birangira bavuyemo vibe ya Agatunda. Hari abatekereza ko yaba ari true story wenda ushobora kuba warakunze umukobwa ariko kubera ubushobozi bikeya n'iki n'iki. Aho ni ahantu bihuriye. Oya, ntago navuga ko ari true story iri based kuri njyewe ariko ni true story iri based ku bantu benshi. Iyo ari abantu bayumva bakayiyumvamo. Hari umuntu nkanjye gutya wenda ngiye nko kwirebera mu ndorerwamo mbaye mfite nk'umukobwa dukundana nahita nyine mbibona ko nta cya mbere na money na body nta kiniki then na ukuntu nyine utagiriye ide yo kuririmba ibyo bintu ahubwo kugira ngo uzabitekereze ko ugomba kubiririmba so niyo talent niyo talent hanyuma iyi ndirimbo iri muzikunzwe cyane cyane muri iki gihugu wabyakiriye ute. Ewa ntago nabyo expectingaga ko byaba bigeze aha ariko nyine ni ibintu nyine bya danje ni ibintu nyine biza bikakurenga ukavuga ati subu ni gute indirimbo yawe rumupeta ukizamuka nta n'ibintu by'umuziki nyine urinjiramo ngo bimenye cyane gute iza igahangana n'indirimbo z'abantu barenze ikazitsinda so bikanantera kuraje yo kuvuga ati ntago ucika intege. Iyo line nyine ndakomeza nyigendere mu buryo nkoze yose iza muri top 10 iri imbere cyane. Yes, wari ukomeje kuvuga ngo umuntu utaramara n'igihe kinini mu muziki ukizamuka. Umaze igihe kingana gute muri muziki? Navuga ko mazemo mu muziki nyine official. Mazemo wenda navuga nk'umwaka. Yes, utangiye kubyinjiramo ku ndirimbo Agatunda. Mbere y'Agatunda nta zindi wakoze? Nakoze indirimbo ebyiri. Hari iyo bita Don't Lie, hari iyo bita Spy, ariko nyine ubwo urumva ntabwo zamenyekanye kuko ntabwo nigeze mbyinjiramo cyane. Narazaga muri vacance nkakubita akaririmba hanze nkongera nkasubira ku ishuri. Agatunda niyo mpamvu nyine naravuze ati ngiye kubishyiramo n'umutima wanjye wose. Abahanzi benshi bakizamuka akenshi bafite n'impano bagorwa no kubona ubushobozi cyangwa ababafasha mu muziki. Wowe iki kibazo ntabwo wahuye nacyo? Ntabwo nabura guhura nacyo ariko wenda navuga ko nagize umugisha wo kugira nk'abantu bamfasha yaba umuntu nyine wamfashije muri mu buryo bwa financially ari we Real Park ari no kuri iriya channel then ngira umugisha wo guhura na ba Faizo na ba Nisbiti banyumva even na Njuga the struggling ahantu hose kandi n'abantu bari muri industry so bamfasha nyine kugenda
banyereka inzira uranyura hano urahajya no wihajya ugomba kuba ubundi real park nubundi nanzi ko turi buze kumukubazaho indirimbo yawe gatundiri kuri channel ya real park kubera ikiri kuri channel ye kubiri kuri channel ye ntago wenda ari uko yankoreye indirimbo agashoramo amafaranga yose kugira ngo ikunde ijye kuri channel ye imwinjirize ahubwo yankoreye indirimbo ari nk'umuntu ushaka kumfasha then ayishyire kuri iriya channel kuko niyo channel nyine yabonaga isa nkaho nta bantu benshi yari ifite ariko byuza yari igiza bifite ntago byanganaga no gucreating indi channel yindi ariko iriya channel ni navuga ko ari nk'ari yanjye kuba ubundi rero paka nyine ameze nk'ari umuvandimwe nk'uko wenda papa waba afite inzu nawe uyirimo then iyo nzu nawe ni nk'aba ari yawe ameze nk'umuvandimwe ariko ntago ari umuvandimwe ya ntago ari umuvandimwe mu buryo nyine bw'amaraso ntago ari riyo brother wanjye ariko nyine ni nk'uko navuga njuga nk'uko navuga nyine umuntu ntago ari manager kuko nyine ntago ari dufitanye contract ngarina ni manager nyine ni official manager wanjye hanyuma se buriya ntabwo utekereza ko hari igihe wenda mwazaba muhagaritse imikoranire agahita yisubiza channel ye na za ndirimbo zawe zari ziriho zikagenderamo ibyo ntabwo ujya mubitekerezaho cyangwa mufite amasezerano mwagiranye yanditse oya ntago imikoranire tuzayahagarika kubera ikizi twayihagarika nta kintu cyatuma tuyihagarika kuko n'ubundi ari ibintu nyine tuba twaraganiriye before kugira ngo dutangire n'umuziki ntabwo rero imikoranire nteganya ko yahagarara yes nturebye ndabona ukiri umusore utari mukuru cyane ukiri mutoya ugereranyije na fame ufite cyangwa uburyo uri kugenda wamamara ubibalansi ubitwara gute mu buzima busanzwe akenshi hari igihe tubona abantu babaye ibyamamare mu byo butunguranye nk'ubwo ngubwo numva nk'indirimbo yawe yatangiye kugerera kurusha iz'abahanzi bakomeye bari basanzwe so hari igihe uhita ubona umuntu yabyimbye akaba kumva ko yabaye wa umusitari bikomeye kurusha n'abo bandi wowe ubitwara gute njyewe actually n'ubundi biba byaraje ntabyo expecting agatari ibintu nari nzi ko bigiye guhita biza then n'ubundi ukomeza nyine gukulinga down kugira ngo suite wifata nk'aho ubaye umusitari ahubwo bikaguhereza nyine pressure yo gukomeza ugakora ibintu bya danje kugira ngo noneho uko bari kugutekereza noneho wowe ubirenge uzageraho nyine ube umusitari ariko n'ubundi usa nk'ukicisha bugufi ukuntu mu rugo ufite ababyeyi yewe mfite ababyeyi babyakiriye gute barishimye cyane kumva umwana wabo hari abandi bantu bamuzi yumva ari ahandi hantu igihugu cyose bamukina niba muri karitsiye bavuga ati bagacaba ngo dore hano niho kwa afurike yumva biba byabashimishije cyane kuva kera wababwiraga gukora umuziki ukabona bari kubyumva ahubwo bo bajyaga banambwira ati nzaba umuhanzi na mbere yo kubikora nicyo kintu bahoraga bambwire uzaba umuhanzi yes hanyuma kuri ubu ngubu imbuga nkoranyambaga zawe ku bantu baba bifuza kugukurikira ku bantu baba bifuza kumenya updates za afurika za buri munsi ku mbuga nkoranyambaga zawe ni izihe bagushakira imbuga nkoranyambaga zanjye rero mbonereho no kubibwira abantu Instagram yanjye ubu ngubu ntago ari njyewe uri kuyikoresha habayeho nyine kuyihakinga barayinyiba iriye Afrique Jo abantu nyine benshi barayikurikirana cyane nta muntu yarayifashe ayigumisha amazina yanjye akajya ayishyiraho nyine n'ibintu byanjye ntazi naho yabikuye so navuga nyine abantu bayifollowinga bajye banabimubaza se cyangwa banayifollowingure nyine sinzi ukuntu bizagenda kugira ngo igaruke ariko njyewe Instagram yanjye ndaza kuyibatangariza nyine n'insohora indi ndirimbo ubu ni ukuvuga ngo nta Instagram yabo mu gihe iyi ngiyi itaragaruka kandi kubibwira abantu nyine ko ubu ngubu ntabwo ari njye uri kuyikoresha abamwandikira abakora iki n'iki byose ntabwo nyine ari njye baba bari kuvugana nta nubwo ari njyewe uba wenda wapostinze kuri IG yanjye ahubwo Instagram yanjye yindi nshyashya muzayibatangariza mu gihe nzaba ndi gusohora n'indi ndirimbo indi ndirimbo ukomoje ku kantu keza cyane nyuma y'agatundo ubwo indi ndirimbo ni ryari abantu bayitegure ryari muri kuno kwa kabiri
mu matariki ya mbere ndashyira umuzigo hanze. Ubu turi mu matariki ya mbere, turi ku itariki ya kabiri uyu munsi. Mu matariki nk'icumi. Ubwo ni matariki nk'icumi, ubwo ni muri iki cyumweru ndaka bishobora gusohoka. Yo izaba yitwa gute niba atari ibanga? Ni indirimbo yitwa Lompe. Lompe. Hanyuma hari n'indirimbo imaze iminsi iri guhererekanwa ku mbuga nkoranyambaga yitwa Lompe nayo. Niyo uzasohora cyangwa? Njyewe nzasohora indirimbo yitwa Lompe, nzasohora audio na video. Iyo ngiyo iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga nayo nzi. Ntabwo uyizi? Wapi. Kandi nayo twumvaga ari iyawe, ari fake uyiririmba? Ndaza kuza kuyumva numve iyariye, ubwo njye ntabwo irangira. Ngaho n'uduce birengeje. No kuri iyo Instagram kwanza, iyo ya Africa Show nayo naho iriho bayishyizeho, ndetse hari n'abantu batangiye kuyikunda bifata amavideo mbona bapostingaho. Ubwo nyine urumva namaze kukubwira ko umuntu ukoresha IG yanjye ntazi ibintu byanjye aba yabikuye, ariko icyo nzi cyo iyo Lompe ya postinze ntabwo ari iyo nzasohora. Ubwo nta n'ufite impungenge ko hari abantu batangiye kukwinjirira kurumva nimba utazi ukuntu impungenge zo ntabwo zaburaho, ubwo ejo bundi ndatangira no gutanga ibirego muri RIB. Ngomba kujya mu buyobozi, batangiye kunyinjira hakiri kare. Kose ntabwo byabura nk'umuntu ubaye umusitari. Hanyuma rero kuri uyu munsi indirimbo yawe yabaye indirimbo y'ukwezi nk'uko byatowe kuri BTN. Ntabwo ari abanyamakuru bayitoye, ahubwo ni abafana, abakurikira BTN TV nibo bayitoye. Yari ihanganye n'indirimbo yitwa Why ya The Ben ndetse n'iyitwa Muzadukumbura ya Nelito. Aba bahanzi babiri bandi watsinze, wabavugaho iki? Buri muntu agira igihe cye. Ubu ngubu mu gihe cya Nelly Ngabo yakoraga indirimbo ikaba yafata nayo umwanya wa mbere muri top 3 cyangwa se mu ndirimbo y'umwaka, mu ndirimbo y'ukwezi. Ariko ntabwo nyine nicyo ubundi umuziki uvuze. Haza undi muntu mushyashya ukabona nyine akubise hit hanze agahita amenyekana, agahita boosting, hakagira n'undi muntu niba wenda nakoze agatunda ikaba ari indirimbo nyine ibaye nk'iya mbere yo muri kuno kwezi, muri kuriya kwezi kwa mbere. Hakagira noneho n'undi muntu uhita uza agakora n'indi ndirimbo igahita iba iya mbere mu kwezi kwa kabiri, cyangwa se nkongera ngakora n'indi nayo ikaba iya mbere mu kwezi kwa kabiri nta wamenya, cyangwa se nanone The Ben akongera agakora n'indi ndirimbo nawe kabiri, cyangwa se ikazaba n'iy'umwaka wose. So nababwira mukore cyane, nanjye ndi gukora cyane nyine iyi ni industry, mbese tubikore like competition, ariko nyine atari ukuvuga ngo ni amabifu ni amashyamba. Njye ngiye gukomeza nkora ibintu bya danje mani, nyine mfite ibintu byinshi mbabiki mu ma studio arimo nyine full package, ku buryo abafana banjye batazigera nyine bagire irungu. Abantu bamfana tugiye kubakorera amabara. Yes, hanyuma ubutumwa rero ku bakunzi ba Afrika bose n'abakunzi ba muzika muri rusange. Abantu bankunda, narabibonye nyine ko mfite nyine abantu bankunda bamamagara, banyandikira, abatera comment ku bintu nakoze. Ngiye ikintu mbabwiye, ntago nyine nzabatenguha, nzajya nkomeza mbahereza indirimbo nziza nk'uko bakunze agatunda, bazakunda n'izindi zose nzagenda ndisohora. Kandi bajye bazisapotinga, bazipostinga, bazisharinge kugira ngo nyine dukomeze natwe tugire kuraje gukomeza gukora. Umva ari ibyo. Turi kugana ku musozo noneho watwumvisha, bakongera ukatwumvishaho ku gatunda nk'indirimbo yabaye iy'ukwezi. Hari igihe bizansaba no gufata keredi, ariko we sinkuburiraga enesi. I don't know ukuntu baby wamfashe amatwi, ukuntu wimanukira nka movie za kibadashi. Nubwo utwana twose mbona twigize udushadibu, kuri denge nyinshi dore twose no dusirimo. Respecting aho we ni overdose, every time unsanze genyero nkumenyera kado. Wankunze na money na body na kiniki.
cyangwa nuko za staff zansindikiye mora ndi ready uwankunzi nta moni nta bodi nta kiniki cyangwa nuko za staff zansindikiye mora ndi ready dore anytime you want me call me uranyirahira no mu bandi ndagukoma vibes zo mu bandi a freak ain't no baranzi baby girl pull up for me oh me turaza kwirira gatunda tunda dukomeze twirira gatunda yes ivuze abana bose babaye dushadibu ubwo yashatse kuvuga abana bose nyine babaye shadibu se situmuze yeah babaye nkawe babaye nkashadibu yeah freak urakoze cyane gutera imbere oje n'imizigo myinshi cyane yeah kandi respect.